soldier, tread like a rasta. There was a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa, brought to America, fighting on the rival. nahuye na traffic mbona ndebye n'abatura mu jama twaye ari muri kutera bitangira gutya nkamanuraho gake cyangwa rugiye kubibya Medi wapi ngo kigengoroga muri state no was taken from Africa, brought to America, fighting on the rival. He was a fighting for survival. Yes, he was a buffalo soldier, tread like a rasta. Buffalo soldier in the heart of America. If you know your history, then you would know where I'm coming from. Then you wouldn't have to ask me. It's the buffalo soldier in the heart of America. Yes, all right. Turabakunda cyane abantu mudukurikiranye muri hirya no hino mu gihugu cya Jamaica. Jamaica buri hari haba rasta cyane benshi niho bakomoka bose dukuraho injyana za reggae. Reka dusuhuza abantu rero tubanze dusuhuza abantu mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu. cyane nje abantu twabanza gusuhuza tukabahereza peace cyane abantu bari mu mpande zose z'isi, abantu bari mu bihugu byo muri Aziya. Mperuka ukunda abayisilamu cyane abayisilamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abasuje urumva ko nanjye ndagerageza cyane ariko nawe mperuka abayikristo n'abarokore. Yes, reka tubahe ikaze nje kuri microphone ni Daniel Gitangaza ndi kumwe na mugenzi wanje MC Jojo Barman KZG. Muramubona rero uyu ni mugenzi wanje turi kumwe muri studio zacu hano dore wanyumvanye hoteli. Ndabizi nyine je ibintu by'umuziki cyane naje mu modoka gutya ndi mu muziki. He was a fighter for survival. I mean it when I analyze the stage. To me it makes a lot of sense. How the dread. Yes, reka tubahe ikaze rero mu kiganiro cy'amateka y'umuhanzi Bob Marley rero mutari mumuzi amazina ye bamwita Robert Nesta Marley. Naje amazina bwa mbere nyumva nyine byaranangaje Nesta. Bob Marley tugiye kuganira ku mateka ye n'umuntu wavutse mu bihe bikomeye. Ivangura ruhu. Cyagihe cyari mu byo bitaga racisme, cyari mu bintu byo kuvangura uruhu cyane. Usanga abantu bitandukanya abasumbu kwabo abirabura. Ni ko kuvuka kwa Bob Marley. Uyu rero Bob Marley tugiye kuganiraho yavutse mu 1945. Icyo gihe jewe ubuse icyo gihe wari uriho n'ababyeyi banje ntabwo bari baziranye wallahi. Avukira mu gihugu cya Jamaica aza kwitaba Imana mu kwa 11 Gicurasi mu 1981. Ubwo washize imyaka 40 n'ingahe? 41 gira. Ku mibare burya nari nkandagira si mu ishuri ariko baze neza ushaka kuba ubaze umunsi kundi 41 cyangwa 40 gutyo. Nibwo uyu Bob Marley mwabyumvishe yavutse mu mwaka w'1945 mu gihugu cya Jamaica, arangije aza kwitaba Imana mu 1981. Urumva icyo gihe iyo myaka yayimaze ari umuhanzi. Ariko urumva ubaze igihe yavukiye n'igihe yapfiriye, urumva yapfuye akiri muto cyane, ari mu myaka 30 na yarakiri muto cyane, urumva ntabwo Smile with the rising sun.
yes uyu Bob Marley byanga bikunda yego yapfuye akiri mutoya ariko n'umuntu wapfuye asize amateka menshi cyane cyane ni umuregenti cyane yapfuye asize amateka menshi ni ukuvuga ngo uyu Bob Marley rero yapfuye cyangwa nkuko batubwira ko yaje kwitaba Imana mu 1981 muri Gicurasi tariki 11 kandi bakongera bakatubwira ngo mu mujyi wa Miami muri leta ya Florida muri leta zunze ubumwe za Amerika niho yaje ariko dusobanura ibintu neza aho niho yaguye ariko se yari yaravukiye no kuvuga ngo Robert Nesta Marley uyu muhanzi yavukiye mu gihugu cya yavukiye Jamaica ariko se yaje kugira ngo abantu baze kubyumva neza yavukiye mu gihugu cya Jamaica abariho akurira ariko yatangiye ibintu bya music ari muri Florida birumvikana ko mbere akiri umwana ukomeje kumenya amateka ye neza kera akiri umwana yatangiraga acuranga hari ukuntu abana bajyaga bajya kuragira cyangwa afata ibiti agacuranga ibiti agasanga hasi bagashushanya ibintu amera nko gucuranga senti cyangwa se amagitari kuko gitari cyane izo yacurangaga ubwo rero yari afitemo abantu bo mu muryango wabo nabo bagiye bakora imiziki gake ariko bitari ku rwego bwa reggae. Yes uyu rero uyu Nesta cyangwa reka tuze gukoresha Bob Marley kugira ngo babyumve neza ariko amazina ye yitwa Robert Nesta Marley. Aya mazina rero Marley agenda yiyongeraho ni amazina agiye akomora ku babyeyi be wenda turaza kugenda tubibona ko dukomeza tuganira kandi uyu Bob Marley yamenyekanye cyane mu njyana ya reggae cyane abantu baramuzi cyane One Love n'izindi nyinshi cyane ku buryo kera mukiri abana ukuntu mwayaga muririmba ngo yapfiriye ngagira gute ngo bamuhanje mere niko twajyaga tubivuga kandi uyu rero nanone Bob Marley Nesta yavutse tariki ya 6 Gashyantare mu 1990 urumva icyo gihe muri ubu ngubu abantu baba bari ubu ngubu ni bake babazi amateka Bob Marley akiri umwana usibye kuyandika nyine abantu bakeya ikindi kandi gikurikiyeho mu gihugu cya Jamaica niho yavukiye we kavukire arongera aza kwitaba Imana ku 11 Gicurasi mu 1981 mu mujyi wa Miami muri leta ya Florida urumva icyo ni muri Amerika ni muri leta zunze ubumwe za Amerika urumva Florida ngira ngo uyu munsi sinzi ko bakihamara gutyo wamaze kuba umujyi wagutse wabaye umujyi wagutse kubera ko urebye ni umujyi w'ubucuruzi cyane niho bakora politike muri Amerika ya benshi usanga bakorera ama business yabo kandi nanone rero yaranzwe n'iki yaranzwe no gukora indirimbo zakundwaga kandi zigikunzwe n'imbaraga y'abatuye isi biganjemo abarasta reka nsuhuza abarasta bose rasta abantu bose muhurira mu modoka muri bisi uzarebe muri Afurika basigaye bagira bagashyira dread nyinshi cyane kabisa tubare nk'abatureba nk'abadukurikiranye muri mu ndege b'abarasta abadukurikiranye muri bisi cyane ndabizi byara abantu bajya kuvuga ngo ibiganiro byanyu turabikunda cyane batuneza noneho iyo tugeze ku barasta bati barasta natwe dukeneye kugira ijambo mukadutekerezaho abarasta n'abantu cyane twongeye no gushimira umurasta nawe watanze igitekerezo cyo kuvuga ngo tuzaganire ku mateka ya Bob Marley rero umusaza twamugaruye niyo mpamvu abarasta twongeye kubasura cyane peace niyo mpamvu Bob Marley na Lucky Dube n'abantu bakunze gace naguciye mu ijambo Bob Marley yakunda kuvuga ngo peace and love okay peace and love ngamahoro n'urukundo natwe rero peace and love to you guys man n'ikimenyetso twatanze uyu munsi twazanye gitari murayibona gitari niyo design y'abarasta buriya bakoresha gitari cyane abantu bakunda reggae ubona gitari ukayishyize imbere kujyana mu umuhuro urawuza umwe ndawuza buri bucye ubukwe bukaba narahavumbye nacuranze indirimbo za Lucky Dube na Bob Marley abajama nkajya mbona umuntu araje afunyitse veni afunyitse 10 nakuye amafaranga menshi ndabyibuka yesi narimba n'ubusiko n'ikintu cyawe bigaragara yuko injyana ya reggae ni injyana yafashe uruhare runini
munini cyane cyangwa umugabane munini wa Afurika kuko ni injyana zakunzwe cyane tuve no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse tujye no hanze y'u Rwanda yaba Afurika y'Epfo kwa Lucky Dube by'umwihariko ukiri kuri Lucky Dube urabibona Lucky Dube nawe yagiye avuga ko hano dufite ikiganiro cy'isibye ko tutaragicishaho Lucky Dube arimo avuga ngo umuntu afatira icyitegererezo ni Bob Marley. Bob Marley nyine Lucky Dube nyine we muntu yagendeyeho byo bita role models cyangwa mentors niwe yagenderagaho nyine ibyo yakoraga byose yiganaga Bob Marley. Reka nongere mvuge gatoya uyu mugabo ni umwe mu batumye umuziki wa Jamaica ndetse n'umuryango wa Rastafari yasuze FNB Rusaku nawe ndamuzi muzi mwana w'abarasta bakunda hip hop byatari n'abandi mwese mukunda reggae ariko rero abatakunda reggae ni muntera amabuye akamodoka ntamo karashaje mutagatera amabuye wenda tubare abarege R&B mwese we salute you guys ntago twabanza ariko uyu munsi nuko umunsi ikiganiro twakihaye kuri Rastas Reggae kugira ngo namwe ubutatsi turi kumwe kabisa ni mwebwe rega twicaye kubera mwe cyane reka abantu bakunda R&B tuzabarakira ikiganiro bazakurikira cyundi muntu wabaye umustar okay tukira ngaho noneho wowe utekereje wakoze R&B akaba ari umuhanzi twanishire muri comment ubishireho noneho turebe ko ibyo wakoze ari byo kandi koko ari bo tuzakurikizaho. Yes nanone rero uyu nyakwigendera niwe muhanzi wa mbere kwisi mu bakora injyana ya reggae wabashije kugurisha ibihangano agurisha amasede miliyoni 100. Urabibona none icyo gihe byari ibintu bikomeye ureka iby'ubugubu ngo Netflix ngo haje ngo nta YouTube yabaga icyo gihe yarabyigurishirizaga ku giti cye nta bya ni Netflix ngo Bob Marley yakoze indirimbo ngo click ngo ni YouTube Netflix njye kwireba yarabyigurishirizaga ku giti cye nta rubuga rwamugurishirizaga rwari ayo masede ng'ibihumbi miliyoni 200 just kumve sede yagurishije yo dusomye amateka ya Lucky Dube nabo yigeze agurisha amasede nka ya Bob Marley. Bob Marley niwe muhanzi wa mbere ku isi utuve kuri bantuza abantu ba Donny William Kenny Rogers wowe bita Touch Peter Touch abo bose tuvuze nabazamani ariko rero hari umunyarwanda w'umuhanzi bita Mutabaruka nawe uririmba reggae ariko asigaye muri Jamaica bita Mutabaruka urumva yagiye ku ivuko rya reggae harani kuri reggae ubundi Afrika y'Epfo ndetse Jamaica niho ku ivuko kijyana ya reggae buriya ari impamvu nabo muri Afrika y'Epfo byajemo nuko Lucky Dube niwe wayizanye cyane bitewe n'ukuntu yakurikiraga Bob Marley noneho atuma abitwarayo muri Afrika y'Epfo ariko nabyo byazanye na Lucky Dube abikuye kuri Marley. Reka dukomeze n'amateka ya Bob Marley cyangwa Nesta. Bob Marley rero yabyawe n'umugore w'umwirabura witwa Kader Marley. Wabyumvisha ryasina ni ryo muryango buvuze ngo rirazina rirazenguruka riragenda kugeza igihe rigarukiye hehe no ku mwana kandi nanone papa we cyangwa se yari umuzungu witwaga nde buretse kubyubere noneho tutarabivuga gake wahita kwandika muri comment ugahita tumenya ngo uravuze nde okay niba ubwo wamuvuze cyangwa watekereje mutubwire naribi nandika mu butumwa bugufi nuhuze kubusiba ndamuvumbura tubimenya ko wabusibye. Yes papa we yitwaga Norva Marley wari ufite imyaka 50 kandi mama wa Bob Marley yari afite imyaka 18. Urumva byo hano mu Rwanda murabizi ukuntu tubyita ibibazo ni yanyu ntago nje mbivuzeho ubivuze nje nanjye navuze ntabwo byemewe gutwara umwana w'umunsi y'imyaka 22 ubundi ntabwo byemeye gushaka. Urumva Bob Marley mama we na papa we bashakanye mama afite imyaka 18 papa afite imyaka 50. Urumva yarayujukuruje
ni bya bindi nyine yasaza umuntu yashatse umuntu uri buze kumusazura nibyo mu kinyarwanda bita kumusazura ntabamenya niki yes uyu nanone kuvuka muri ubu buryo byatumye Bob Marley ahura n'ibibazo by'ivangura mu bwana bwe kugeza abaye ingimbi. Ariko urumva ikibazo kirimo ise ni umuzungu nyina ni umwirabura noneho urumva azavangurwa kandi hari ivangura ubwo no byari kugenda bite nkawe uraho ngo urumva ufite umubyeyi umwe n'umuzungu n'umwirabura hajemo iby'ivangura ru wabigenze ute nabyo uza shirahandi ntabwo tuza kububurayo turaza kureba ikindi kandi ngo se wa Bob yitabye Imana uyu mwana afite imyaka 10 gusa. Urumva niba barashakanye bafite umusaza afite imyaka 50 agapfa Bob Marley afite imyaka 10 byanga bikunda papa yahinga mu myaka 70 wenda tubare ntago tuzi imyaka bamaze batarabyara aho no twatugiye gute tujya ku byo turaza kubishaka nabyo tuzareba amateka ya North Marley ndetse ubwo nise nibwo muri make ni papa wa Bob Marley no kuvuga ngo twa tumenya igihe yabyariye n'igihe yashakiye nyine twa tumenya byose kugira ngo dukemure urushizo nicyo tubereye aha nicyo tubereye niyo mpamvu turahanganyira ngo nimwe dukorera naho tuvunikira namwe ariko rero hagati aho nanubwo ngomba kubibutsa you have to remember to subscribe hasi ukande no kukazogera ubutumwa bwose bujye buza bukugereho. Saka dukomeze ikiganiro cyacu rero dukomeze kubabwira uko byifashe kuri Bob Marley. Nanone rero Bob Marley ni umwe mu bahanzi bubatse izina ku rwego rw'isi kugeza na n'ubu. Niwe muhanzi uzwi kurusha abandi washoboye guteza imbere no kumenyekanisha injyana ya reggae. Ibyo kintu uvuze gisubiramo kugira ngo babantu bose bavuga ngo nje ndirimba mu njyana ya reggae, ngo nje ndirimba mu njyana ya reggae. Noneho amenye ngo byazanywe nande burya abantu tuyadukunda kuvuga ngo tukabyina umuziki tutazi wacurangiye. None we tubwire cya imuzi no kuvuga ngo no gutanga ubwino bahubwino uvuga ngo sukubwino hasi hano ku meza y'ubusesenguzi twe turabasesenguzi usesengura umuntu wasanye rege mu kwisi yose babwire. Yes, uyu Bob Marley niwe muhanzi watangiye injyana ya reggae kwisi ndetse aranamenyekana ku rwego rw'isi kugeza na n'ubu niwe muhanzi uzwi kurusha abandi washoboye guteza imbere no kumenyekanisha injyana ya reggae. Aya mateka ya Bob Marley ni amateka yanditswe vuba tuza kubireba birumvikana kuko bibajije yarushije Lucky Dube urano umusaza no umusaza niyo mpamvu Lucky Dube ubwe yarabyivugiye ngo umuntu afatiraho icyitegererezo ni Bob Marley. Ni Bob Marley. Turagira ngo baze gusobanukirwa neza uyu Bob Marley niwe muntu watangije injyana ya reggae itangira muri Jamaica ijya muri Afrika y'Epfo kwa Lucky Dube. Ariko icyo gihe yari ivuye he? Muri Jamaica. Urakoze cyane abantu mwari mufite urujijo ubwo rujijo mu rukemure hano ku meza y'ubusesenguzi tubishize hagati dusutse ubwino mubimenye mubisobanukirwe mutaza kumva ntago Lucky Dube ariwe muntu wa mbere watangije injyana ya reggae. Uyu ni n'umwana uyu yatangira Lucky Dube yatangiye kuririmba Bob Marley yaranapfuye. Ndibaza neza Lucky Dube yapfuye muri 2007 ndabyiruka 2007 hagati aho ngaho none uyu tuciga muri za Bob Marley urumva yitabye Imana mu 1980 na kangahe na kantuza nari yaratangira kuririmba byanga bikunda uyu nguyu yari Lucky Dube ashobora kuba atari yaranakinjiye muri iyo njyana nabyo nukuvuga ngo we ahantu yagiye yakurikiye amateka ye ajya gusoma ibitabo areba ibintu byose ko mbona ko nibyo bavuga ngo nta muhanzi upfa nukuvuga ngo yarapfuye yego ariko ibihangano bye turacyabikurikirana biravuga turabireba turabikurikirana reggae cyangwa muri Afrika cyane ariko hari akantu kamwe azwiho cyane narinzi ngura gashyira no kumeza busesenguza ariko akari akantu rero kantu k'urucaca ukuntu buri wakavumbuye hano yakiye mu murima hano aragiye amatungo. Okay, iryo bara rero rya green cyangwa ry'icyatsi ni ibara ryaturutse kuri Bob Marley.
wenda niba rushanyijeho akantu ko kameze nk'akatsi ukuntu abantu bakunda kwambara ingofero z'utwatsi imipira iranahenda t-shirt iriho kari akatsi konyine ku buhanga bw'ibyuma wenda baraza kugenda babibereka babiprojecta mureba akari akantu ambara yaba ku ngofero ye gakunze kuba kariho yaba ku myenda noneho yabaye model abantu barayikurikira noneho dukomeje n'aya mateka nanone bivugwa yuko yabaye uwa mbere mu mateka ushoboye kugurisha CD nyinshi n'indirimbo muri iyi njyana akiri umusore abantu rero mutazi ubugimbi mutaza kuvuga ngo byagenze bite abagimbi ni bya bindi basigaye bita ngo ni abatini teenagers nyine bari mu myaka muri tini bari mu 18 kuva kuri 13 kugera kuri 18 uyu Bob Marley rero nanone turimo ariko byumvikana ntabwo amasaha bari kudusiga dufite byinshi urabizi gutaha ushaka guhura kandi dufite abakurikiza soma ku kantu wenda ngo baze kugupima oya none umva ikintu cyatsikije ejo bundi umupolisi yari amagaritse nyine kwa kuvuga ati abantu mutwaye ati abanyamakuru ndabazi mwego ubu wanyweye wasoshuje umupolisi anshizemo ngarapima icyaka yazanzemo icyaka azigarasanga inzoga azangana inzoga kumbe asangamo icyaka so rero ni gasi turabibutsa abarasta basta mwese mukomeze kuri iki kiganiro cyo ko mwibuke kugenda mutanyweye kuko je polisi yapimije masangamo icyaka kandi twibutse n'abantu kwigukira baze kwibuka yuko ibyangombwa cyane bihimbano bitemewe abanyarwanda tubabarire twarazikoreye twarazibonye ntabwo ziravuna yego ariko aho kugira ngo ugende ugomba umwana w'umunyarwanda ikinyabiziga cyawe gitware wagiye ukiga neza uko perime ziri kuboneka iyo wize neza perime uzibona iyo wize neza perime urazibona hari ibigo byabigize imyuga ntabwo twabivuga ko ntabwo byatwishyuye ngo tubyamamarize ariko birahari hano mu Rwanda hari ibigo byinshi byabigize umwuga umunsi babitubwiye tuzabibagira cyangwa se aho bitase aho nize mavuge se kugira ngo naho mbagire ntacyo barobeshe aho bita St Rita Driving School cyo ni ikigo gikorera mu karere ka Kayonza kwatica nyiri shamba twagusubije nyiri shamba rero kabisa nyine mwarimu wacu bigisha neza cyane kandi mbona nawe ni umurasta kabisa umudoke abari n'indirimbo Salak Dube Flip Dube babandi bose Bob Marley bita Mutabaruka Capital Touch benshi cyane muzi cyane kabisa ariko ntago mvuga ngo mu Rwanda uriya adahita njomba kantu ejo ni Philip twahurana ngakiri komana oye nagusuje cyane Philip ni inshuti yanjye cyane twahurana dukomeje n'amateka Bob Marley rero uyu Bob Marley yavuye mu buzima bw'icyaro utari bumworoheye ajya gushakisha ubumworoheye ajya gushakisha ubuzima mu mujyi wa Kingston nyine impamvu usomye gake igenda gake no kugira ngo bivuze gake kugira ngo babisobanukirwe neza mu mujyi wa Kingston muri Kingston we yaragenze gake kugira ngo ariko tukire gake kugira ngo mufashe komeze gusesenguze nta kwiruka ni ukuvuga ngo nkuko tubavuga ngo umuntu ari icyangugu cyangwa irusizi cyangwa se Kayonza cyangwa Rwamagana cyangwa se n'ahandi akavayo akaza mu mujyi yavuye mu cyari wabo azaho bita Kingston kugira ngo katubara umuntu yavuye Karongi cyangwa i Rusizi amaze kuva i Rusizi aza muri Kigali byanga bikunda muri Kigali afite district abarizwamo afite sector abarizwamo nkuko bavuga ngo mu karere ka Nyarugenge Kicukiro cyangwa Save Kingston niho yabarizwa ahageze yahamenyaniye na Livingstone wanitwaga Bunny Wally na Washington Bunny Wally yaramufashije cyane bamwitaga Livingstone abantu bagiye bafasha Bob Marley baramufasha mu kugenda akomeza kugira gute gukura ndetse aca n'akenge urumva yari amaze guta ubuzima bw'icyaro bwari bumeze hari umuntu wari watubajije ati rero ese yari afite umubyeyi w'umuhanzi cyangwa wakoraga reggae cyangwa wakoraga ibintu ni ukuvuga ngo we ntago n'umubyeyi we ntabyo bakoraga bigize niwe wazanye reggae niwe wa mbere ni ukuvuga ngo ntago umubyeyi we ntago yakoze reggae kuko ntago yabaye wa mbere rero muramuzi rero no muhungu wacu hano rero nanone muri uwo mujyi Bob Marley yageze yakuriyemo bita
Peter Toch nene nakubwiraga Peter Toch Peter Toch ni umuntu ukomeye cyane muri rap bafatanyije guhimba ndetse no kuririmba mu 1962 mu myaka 17 y'amavuko nibwo Bob Marley yasohoye indirimbo ye. Abantu bari rero ku kubanga bw'ibyuma baraza kudufasha baze kwishyiramo batwereke Bob Marley akiri umusore afite imyaka 17 ashyira indirimbo ye ya mbere hanze kuri album ivuga ngo nta butabera no justice. Impamvu ariyo yahereyeho niyi ni ukuvuga ngo yavutse mu ivangu ritagira ubutabera iyo haza mu butabera ariko wene impamvu yaje kubikora gutyo kuko nta butabera buhari ariko aravuga ati reka mbikore gutyo kugira ngo indirimbo sijya njyenyine naririmbiraga iririmbire n'abantu muri rusange barimo kumva ibihangano byanjye. Yes, ni byiza rero kandi nanone ngo bashoboye we afatanyije na ryatsinda Barry Livingstone abantu na Washington bashoboye rero gusinyana contract na studio imwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri bikaba byaraborohereje gusohora indirimbo zabo nyuma yo gusinyiranywa Rita Anderson ubundi bagitangira kuri ubuhanzi bwabo niwe nyine bari under managed by Rita Anderson kugira ngo ari ugenzura ibihangano byabo manager nkuko nk'urugero abanyarwanda murimo kudukurikira ababazi umuhanzi bita Bruce Melody nawe manager we muramuzi niwe umukorera ibintu byose nkuko mbese umuhanzi wese afite manager we nawe rero niko byagenze kugira ngo yari under managed by that time. Yes, noneho turimo tugana ku musozi w'ikiganiro kuko ni kirekire twazasubukura n'ubutaha igihe kirari tuzagenda dukomeza kukibagezaho ahubwo tubatera amatsiko ni byinshi cyane ariko mbere yuko dusoza n'iki kiganiro reka gasoze kugira ngo abantu nanone batubwira ngo Bob Marley yasubiye gushaka nyina wari waramaze nawe gushaka undi mugabo w'umunyajamaica witwa Boki bakaba baragiye gutura muri Amerika. Bagiye muri Amerika kuko basanzeho umuhungu wabo Bob Marley nubwo yabagayo yagiye inagwa arasiko nyina ariko yabaga ahubwo yaje kubimenya nyuma ahubwo ajya gushaka nyina ahantu aherereye ariko no kuvuga ngo nyina we yaje azi ko umuhungu we ari muri Amerika nuko atarazi ngo nihe icyo gihe murabyibuka Amerika yatembe ariko ntatumanaho ryabagaho hagati nibura umuhungu wanjye muhamagare mubazoya cyo kora ibyo bitaga ubutumwa wandikaga nyine posta ukabushyira. Yes, uyu nanone Bob Marley yashatse akazi ko gukora muri hoteli akora muri hoteli ya mbere yakozemo yitwa yabanje gukora akazi ko bita ubu we yita nyine abaseriveri yari umuseriveri we yitazi ariko yari azi icyamukuye iwabo n'igenda avuga ngo inimba y'intore n'imibuza gusimba iwe yari azi mbese icyamuvanye iwabo azi n'ikintu amafaranga yakoreraga aho ngaho niyo mafaranga yagiraga gute yakoreshaga mu bya bihangano nubwo yari icyo gihe twibuka ko twari twamaze kubona hejuru ko yari yasinye kontara n'undi muntu ariko amafaranga icyo gihe wumva cyaragiye nta mafaranga yari ariho cyane n'ubu ngubu barabona ibitaramo baragira gute. Okay, dusorese ku iyi nkuru rero uyu Bob Marley yaje gutakaza akazi ke kuri hoteli abo bukene cyane ibyo uramunoza ngo bwaramwokeje uramwotsa bivuze ngo rero uyu Bob Marley twari turimo cyangwa ngo isi yamwikarakiyeho so rero abantu ariko muri make iryo jambo ni ukuvuga ngo never give up ntuzananirwe n'ubuntu ugeze mu bihe bibi never give up please try to continue ugerageza amahirwe yawe urebe ko iyo wihebye ibintu byose birapfa. Bob Marley nyine yahuye n'ubuzima bubi ariko yakomeje kurwana n'ubuzima agera aho yashaka. Yavutse mu gihe kibi avuka hari mu gihe cy'ivangura avuka bikomeye za pushi
nibyo bitaga haso ngo nibyo bita haso kurwana n'ubuzima arwana n'ubuzima arabusohoka kugira ngo agere aho yageze tube tumuvuga kuri iyi saha amaze imyaka 41 apfuye ariko tukaba tukiri kumuvugaho tugafata amasaha 3 ane iminsi tukivuga ku muhanzi Bob Marley kuko urumva niyo yaravutse muri 45 agapfa muri 81 ubwo ni hafi aho ngaho abarimu banyigishije muri primaire bari babizi igihe imibare yanjye yari mibi cyane nasuje umusaza bita mu badepite nasuje umusaza harimo wacu harera Imana turakwemera cyane waratwigishije neza cyane hari akantu najya nibagiwe ngo nanjye nzakora ngo ni gishozi rushozi bikora ishozi saa cyane umusaza turacyamukumbuye cyane umusaza turamukunda kandi dusubire bwacu tubishimire ko mukomeze kutubungabungira umutekano cyane cyane ishami ryo mu muhanda twakomeje kubibibutsa mwirinde permezi n'iryo mugende abafite ibyangombwa permezo mu mahanga muze biremera ariko hagati aho ngaho ngende mbibutse ngo polisi isigaye itanga message cyane cyane ku bantu batuye inaha twibuke kugendera iburyo bw'umuhanda ariko barabyumva cyane abanyarwanda bamaze gusirimuka cyane we salute you guys mumaze gutera imbere cyane nicyo cyiza ko kuba umunyarwanda yaramaze kubijisho kuba yaramaze kubintore byonyine nakomeye cyane reka rero mwese tubashimire mwarimu dukurikiye mwarimu duteze amatwi ndabizi muradukunda cyane kandi mukunda ibiganiro byacu amateka ya Bob Marley tuyasubikiye next cyane barabizi nimwe dukorera please dukeneye inkunga yanyu nta kindi subscribe shares comment abantu babashe gusobanukirwa bamenye amateka natwe nicyo dukorera wenda nyuma y'amateka ya Bob Marley tuzabona mwebwe muzajye mubyandika hasi ngo dushaka amakuru y'uyu mwebwe mudusabe amakuru ati ariko madamateka za nimero ni za sindi Ruganzu Ndoli je buriya no urabizi ko twe abakuntu tugera tumenya ngo abami ngo yabyawe n'uyu yabyawe nicyo biti gisekuruza Rudahigwa yari yabyawe na Musinga yarabyawe na Ruganzu yarabyawe na Bwimba gutyo cyane ibyo rero dukeneye abantu dusangira ijambo baduha ibitekerezo mutubwire dushaka amateka ku meza gusesenguza hano tubahereze ubugino mu gusoza rero reka ku buhanga bw'ibyuma baze kuducekera amaririmbo ka Bob Marley ubanza tukama genda bamfite akagitari ndikunda tukabyina rege tumansi kubera yuko bize tugezemo aranyandikiye ariko umunyamakuru Daniel ngo ntabwo ujya ku mansu nta munyamakuru mansu none niyo mbyina urebye imodoka uparitse hanze se yes reka rero tubashimire mwese mwari mudukurikiye kandi tubashimire ko mukomeje kubana natwe kuko mugenzi wacu yagize subscribe thank you guys thank you for watching thank you for us we subscribe tubashimira cyane kandi Imana ikomeze kubana namwe ciao Daniel Gitangaza niwe mwari muri kumwe Innocent Joe Barman MCK's Gene okay akazi kire ku buhanga bw'ibyuma bagati kuremo duhaguruke twimeze neza badushyiramo akazi kitube tukabyina If you know your history, then you would know where I'm coming from. Then you wouldn't have to ask me. It's the Buffalo Soldier. bari kunyujije Said we was a Buffalo Soldier. Buffalo Soldier. Everybody, come on, let me hear you. Singing.
dore ritimi nawe udukurikiye wakikura agashati Buffalo soldier trotting through the land. Said they wanna run and then they lend a hand. Trotting through the land. Yes, he was a buffalo soldier. In for America. Buffalo soldier. Mix with little mixing. We all have watches, catching us to be one and break it. Gotta be the trigger so you know that's stupid. It's just as a devil is a we don't deal with. We think I don't matter on the world well solid. Here every day ounce is strength and knowledge. Taking a rock, I'm off in for your food, don't school.